Birumagura ukurikije ahantu mbese wisegura, niba wiseguye amaboko. Aba ni bamwe mu baturage bo mu mudugudu wa Rubanga, akagari ka Karengera, mu murenge wa Musambira ho mu karere ka Kamonyi, bataka ko bamaze hafi umwaka bari mu buribwe bw'indwara y'ibiheri byabateye muri aka gace batuyemo, bibaraza ijoro bibarya ngo ntibasinzire. Urabona ko mu bitugu hose, mu bitugu hararangiye, ni ibisebe mbese, n'ahandi hose iyo wiyambuye waraye mbese wambaye nk'umwenda w'ijoro uwuryamanye, ujya kubona ukabona birapfumuriramo. Mbimaranye, nabibonye mu mpeshyi, bimaranye umwaka njye. Ikibazo cy'imeri zirahari nyine. Imeri ni umukara, ni ibintu bijyana bimeze nk'ibirondwe by'inka. Byarahanduye bikomeye ahubwo. Ibiheri byarateye ahantu hose, tugakora isuku ishoboka ariko ibiheri bikanga bikatwugariza, cyane cyane nko muri supanete. Supanete ukayisukura, hahandi hejuru mu mutemeri ugasanga byihagitsemo, nijoro biramanuka bikakuruma. Ni ukuri ibiheri ni ikibazo we. Ibivugwa n'aba baturage biranashimangirwa n'Uwambajimana Mediatrice, umujyanama w'ubuzima muri uyu mudugudu wa Rubanga, aho nawe yemeza ko ikibazo cy'ibi biheri gihari, ndetse hakaba hari n'ingo zisaga 40 bamaze kubarura zifite iyi ndwara. Yego, nibyo, abaturage nk'uko babivuze, ikibazo cy'ibiheri koko birahari, ku buryo n'ubushize twari twakoze igenzura ryo kubarura ingo, twari twasanze ingo zibifite ari ingo nyinshi cyane zifite ibiheri, kandi noneho tukabona nta n'umuti wabyo uhari. Aba baturage icyo bose bahurizaho ni uko ubuyobozi bwabashakira umuti wo gutera mu mazu mu rwego rwo kurandura burundu ibi biheri. Ni ukudushakira umuti rwose. Twaguze no muri farumasi, hari umuti ngo batera, turawugura umuti turatera, ariko ibiheri byanze kugabanuka. Batuboneye ubushobozi rwose bagira baturebera nk'ahantu dushobora kugurira umuti, bakaba baduterera, cyangwa se natwe bakawuduha bakatwigisha uko twawutera, yenda tukareba ko byacika. Ntabana Gasito, umuyobozi w'ubuzima mu karere ka Kamonyi, aravuga ko ikibazo cy'aba baturage batari bakizi, gusa ngo ubwo bakimenye ntibari burenze iki cyumweru ku bufatanye n'inzego z'ibanze batageze kuri aba baturage ngo babanze bakirebe neza, nyuma bagifatire ingamba. Turabakurikirana, ariko twari tuzi ko ari ibintu bikomeye ku buryo wagira ibisebe. Ubu turaza kubikurikirana, noneho turebe niba ibyo bisebe, niba ngombwa dufate ingamba zikomeye. Ubwo n'abayobozi b'ako kagari naho ku murenge turebe ingamba tubifatira, kuko ubundi tugira gahunda buri kimwe yo gusura abaturage, tukagenda tukareba ibibazo byabo, tukagera no mu nzu tukareba aho barara. Ubwo ako kagari, ubushize twari mu kagari kandi muri Mpushi, ubwo n'ako kagari nako tugiye kugasura. Nubwo ariko uyu muyobozi avuga gutya, ntibibujije ko hagati aho akangurira abaturage muri rusange kugira isuku, cyane ko ngo ahanini izi ndwara z'ibiheri zituruka ku mwanda. Ibi kandi byo gusaba abaturage kugira isuku bikaba mu minsi ishize byari byaragarutsweho na Minisiteri y'Ubuzima, aho yasabaga abayobozi mu nzego z'ibanze kwegera abaturage bakabakangurira kugira isuku kugira ngo hato batazarwara indwara ziterwa n'umwanda. Tunganame Pierre, Radiyo Huguka, i Musambira mu karere ka Kamonyi.